cyane n'uyu munsi hari abagifitiye imyumvire kandi batari bake ariko impamvu ubona nihagararaho nuko nakuze kera n'uwari we wese yarazaga akambwira ibyo yiboneye yego ari n'ahantu nigeze kujya kuririmba umuntu wari wantumiye atinda kuhagera wari wayoboye gahunda mu rusengero ahita avuga ngo ye baba we urese ngo n'aba bantu bajya baririmba wewe ngo nago nenzi ko abantu bafite isura nk'iyi baririmba afite mikoro gutya yewe mbona ndiumva ibihe bitangiye guhinduka twabagaho mu buzima bwo bwigunge tugiye mama Maria duherekeje ewan ubwo bahita batwakira bavuga ati hano hari abandi bana babiri bashaka kudususurutsa mureke tubahe umwanya tubahe indirimbo imwe abo bana bawujyanye muri ibyo bintu by'imiziki koko uzagirwa uzengurukana n'abo bana mumeze nk'abasazi urabona ibyo bintu bizamarira iki urabona abantu nk'abo koko hari ikintu bazakumarira urimo urabari ukabona hari ejo hazaza heza bafite share comment like and subscribe on Emilito TV yese ndagusuje kandi nkwifurije ibihe byiza nkwifurije umugisha wo ukunda kandi ugakurikira ibyo dukora umunsi ku munsi nimwe muduha imbaraga zo kugira ngo ibyo dukora turusheho kubikora neza kandi turusheho kubinoza nk'uko mubyifuza iyi ngiyi ni Marito TV naho njye winitwa Aime Confiance tugaruka kuri byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'uyu munsi hari byinshi tujye kuganiraho kandi nizereye ko biri wize kugenda neza mwebwe mudukurikira muri mujyi w'u Rwanda muri East Africa West Africa North Africa South Africa Iburayi Asia Amerika Canada ndetse n'ahandi henshi yatandukanye mwarakoze cyane ku joining umuryango mugari wa Emarito TV Aime Confiance ingini Emarito TV uyu munsi wa none rero nagize umugisha utagisha nyamarukosha kuwo nkurusha ku uyu munsi wa none nicaranye n'umujene uri imbere yanjye sinzi niba akiri umujene ariko mbere yuko mwakira sinzi ukuntu ari kundeba ariko ntekereza ko biraza kugenda neza reka nkwibutse yuko Resolve the Company ariyo company imwe rukumbi yizewe kandi ifite imyemerere ishingiye kuri ku kuyoboka mana rya Kristo ni kampani ishobora kuba yagufasha kujya kwiga hanze mu bihugu nka Amerika, Canada, Australia ndetse na London ndetse bakaba bagufasha kuba imyigire yawe yagenda neza kugeza usoje ibyumweruko kandi abantu ba muri postgraduate ndetse na undergraduate tubafasha kugira ngo mube mwabona inguzanyo mubashe kuba mwakwiga ariko ubuzima bwanyu butagenze nabi cyangwa se mudacikirije amashuri kubera ikibazo cya mikoro ku bindi bisobanuro kandi wadusura muri Tropical Plaza ni inyubako iri hano imbere ya TD Miri muri floor ya mbere umuryango si nimero 27. Ngira nti ni umugisha utagisha nyamarukosha kuba nkurusha ku uyu munsi wa none nakiriye umujene uri imbere yanjye benshi mwamumenye nka Karabo kubera indirimbo cyangwa se ubuhanzi bwe ariko uyu munsi wa none tugiye kuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye introduction abaye ndende ariko ndakwakiriye wa mfura we murakoze cyane umeze neza ndaho cyane ndashima Imana tuje n'abantu badukurikiye abana batoya abasore abakobwa abagabo abagore abakecuru n'abasaza yego buri muntu wese dukurikiye ahari hose ku isi ndamuramukije cyane nitwa Karabo k'Imana nkuko wari ubivuze yego Karabo k'Imana ndakwakiriye yego kukonje se kandi izuba mbona ni ryose aho ngaho wenda wabushatse ku kumbwi kuntuka cyagitutsi bavuga ngo nibakonje ariva ariko bo ntago ariko bimeze ndacyushye meze neza cyane kandi ndibutsa yuko abantu mudukurikiye ibintu bigiye kuvugirwa hano ni ibintu byiza byubaka iki kiganiro ntuze kugicikirizamo hagati uze kucyumva mpaka gisoje ikindi mujye mwibuka no gusharinga ni umuco mwiza iyo mbateguje ngo hagiye kuvugirwamo ibintu byiza ntago nakubeshya ngo ujye gusharinga umuntu ibintu biri mu mubangamire mu matwi yego ya alright muko kwakira rero nyemerera ikiganiro cyanjye nyitangirane nuko wambaye uhereye hasi wambaye sneakers nziza cyane urazamurikiraho agapantaro k'umukara ubona ko kenda kujyana n'inkweto ukuntu byona agashati keza cyane rwose ka Lacoste iyo kampani ya Lacoste ni imwe mu makampani akora ibintu byiza cyane bya karite shyiraho isaha nziza cyane mbere mu gituzu cya Moshanette nziza urazamukajeho na marinette meza byagenze gute kugira ngo uhitemo kwambara gutyo niwe jyewe rero ni ibisanzwe no mu rugo buri imyenda mfite ni imyenda ibiri ntabwo ibihenze cyane ariko ni imyenda myiza pe yego nshobora kwambara buri muntu wese umbonye akavuga ati uyu muntu kabisa arisobanukiwe Karabo reka hari benshi nekeza ko bashobora kuba batakuzi cyangwa se benshi bakaba batagusobanukiwe ubundi iyo twumvishe ngo ni Karabo niyo mazina yawe bwite oya Karabo ni izina niyise Karabo ni izina wiyise bifite aho bihure n'ibihangano ukora cyane hari indirimbo ufite yitwa Karabo k'Imana
oya nta yo mfite yitwa karabo k'Imana ahubwo mfite irana nakoranye na Karise n'ubundi yitwa nge nawe ariko irimo ikara sivuga ngo mbona urakarabo keza yeah. Imana yishyiriye ku isi aho niho wahereye wita karabo cyangwa nabantu batangiye oya ahubwo iyo ndirimbo yaje nyuma yuko niyita akarabo yaje nyuma yuko yita wita kuko akarabo naryise kera ndabyibukana ndi mu rusengero kiruhura kiruhura ahantu munsi y'umuhanda ubu barahashenye kuri ADPR niho niyitiye iryo zina akarabo yego na kwisumujene uraza kumfasha tumenye koko niba ukiri umujene cyangwa se icyiciro cy'abajene warakirenze karabo yatangiye icyo nakwita nk'ubuhanzi uri umuhanzi ukina amafirme ni ibintu byatangiye ryari kandi byatangiye gute byatangiye reka nkubwire ngo Resolved ni company imwe rukumbi ishingiye ku myemerere ya Gikristo yiyemeje gufasha abanyeshuri gushakisha amahirwe yo kwiga mu mahanga cyane cyane ikaba ifasha abanyeshuri kwiga muri Canada, muri Amerika, muri Australia ndetse no mu Bwongereza. Tugufasha rero byinshi birimo kwiyandikisha ndetse n'uburyo bwo kubona imyanya muri kaminuza nziza ziri ku isonga. Tuguha inama mu bijyanye na visa dore ko dufite abajyanama b'inzobere mu byerekeye gusaba visa yo kwiga. Hari amahirwe yo kubona inguzanyo ku banyeshuri aho umunyeshuri abona inguzanyo akaba yakwishyurira amafaranga y'ishuri ndetse akabona n'amutunga. By'umwihariko ku banyeshuri bize muri science, technology, engineer, imibare ndetse n'andi menshi. Inguzanyo zacu zifasha abo mu cyiciro cya mbere bizwi nka undergraduate ndetse n'icyiciro cya kabiri ibizwi nka postgraduate. Akaba ari amasomo yigwa mu gihe cy'umwaka cyangwa se mu myaka ibiri. Ukeneye ibindi bisobanuro wasura ibiro byacu muri Shopico Plaza imbere Tedemir, etage ya mbere, umuryango C27. Cyangwa sukanyura ku rubuga rwacu wa eshatu akadomo weresolved.com. Ntuzemere ko ibibazo bya mikoro bizitira ejo hazaza hawe. Resolved yiyemeje kugufasha kugera ku nzozi zawe. Ibyo ni ikibazo cy'izuba twari tugize twabonaga bitari buze kurangira amahoro ariko n'izuba riba ryakaze bikamwumwe ko duhindura aho twakoreraga kugira ngo birusheho kugenda neza. Kara navugaga nti hari abantu benshi bakuzi mu bihangano byawe indirimbo ndetse n'amafilme ariko batazi bati karabo ni muntu ki cyangwa se ubundi atari muri filme mbega ni muntu ki mu magambo makeya mbo mu buzima busanzwe ndi nk'abandi banyarwanda bose ndi umuntu usanzwe yego iyo ndi mu rugo mba ntuje yego niyumvira umuziki numvi ibiganiro bitandukanye ariko cyane cyane ibiganiro by'ubwenge ubwo mba iyo mvuze ibiganiro by'ubwenge mba mvuze wenda ibiganiro by'abahanga nk'aba mwanafunzi badashimo nyine ibiganiro by'abantu b'inshabwenge nabo bavuga ibintu bakuye mu bitabo by'abanyabwenge ikindi nkakunda no gusoma ibitabo ndumva ari ibyo ukunda gusoma ibitabo uyu munsi wa none hari icyo uri gusoma igitabo yego wa no kwanga ibitabo byo mbisoma rimwe na rimwe nabihaga umwanya mbere ubu niyumvira ibinyamakuru nkunda kumva ibyegeranyo byakozwe n'abanyamakuru nyine basomye ibitabo ariko ibintu umuco wo gusoma urimo uragenda usa nkaho ukendera kubera ko abanyamakuru umunyamakuru yarasohoka nko muri kaminuza agahita yishingira ntintuza nka platform hari akajya asomera abantu ibitabo bo bakumva amajwi ye yego bumva ibyo yasomye nyine kubera wenda bafite n'ukuntu ijwi rye rikurura abantu bakarushaho gusobanukirwa sina hano gusa kuko n'abandi nabo ngaho twita n'ibyo bitangazamakuru byatembere ugenda ubona ko bagenda basoma ibitabo aho kugira ngo uvuge ati ngiye ko nzajya gusoma Rich Dad Poor Dad nicare ngisomeye kanjye kumva Muhire Munana wagisobanuye numve nyine uburyo yagisomye nkuremo ubwo bumenyi nibyo nanjye navugaga rwose oya ibyo nibyo cyane rwose kuko kubona umwanya biba bigoye kare watangiye urugendo rwo kuvuga ngo ugiye kumuhanzi gute kandi hari ryari urakoze kumbaza icyo kibazo ntangira kujya mu bijyanye n'umuziki neza neza nabitangiye muri 2012 nibwo nagiye muri studio ariko mu gutangira guhimba byo nabitangiye nkiri umwana mfite nk'imyaka 5 yego nibwo natangiye kujya mpimba indirimbo nkayihimba ariko ntazi ko abahanzi babaho ni ibintu byanzagamo nkahita mbwira mukuru wanjye ngamubwira umva indirimbo nihimbiye humva rero ni ibintu bya kera ni ibintu biri karande muri twe
navuga kari banavuga kari karande navuga ngo ni byahereye kera tukira abana ariko nanone tubikomora mu miryango kuko no mu miryango tugiye dufitemo abaririmbyi utaririmbye muri korali yaririmbye ku giti cye wenda nuko batagize amahirwe yo kumenyekana cyane nkanje ubwo iyo uvuze ngo ni ibintu byabaye kandi kuri mwebwe no kuvuga ni impano y'umuryango ni impano y'umuryango hari nabandi baririmba yego numwe uririmba ariko nawe ntabwo yamenyekanye cyane ni njye waje kuvamo ndamenyekana cyane abandi bagiye baririmba mu makorali ariko na mama yagiye mu buhanzi mu minsi yashize mu minsi yashize atangiye guhanza mama yagiye mu rugendo rw'umuziki ubusa aririmbiye mu buhe buryo aririmba indirimbo z'Imana ariko aririmba injyana zose nyine imujemo ni aririmba indirimbo zitwita yuko ari z'Imana za gospel yego icyo gihe umwana nibwo yatangiye kuririmba hari undi muntu nko muri famiye wari ubikumuyeho wapi nanatangiye kuririmba ntazwi uwo muri famiye aririmba nabimenye nyuma ko nawe aririmba hari undi wo muri famiye waririmbaga ariko icyo gihe ntabwo wari ubizi ariko ntiyamenyekanye cyane yego icyo gihe utangiye kuririmba ntago waciwe intege nabo mu muryango wagura ati wenda ibyo bintu warangiza kugeza he cyangwa nawe ubwawe ntago nawe ubwawe wicaga intege birumvikana abanci intege bo mu muryango ni benshi ari umuryango wo kwa mama ari n'umuryango wo kwa papa ego si bose muri iyo miryango ntago ari bose bagiye baduca intege ariko barimo hari abo mama yabwiraga ati abana banjye batangiye umuziki uko mfite na mukuru wanjye tuvukana dusa ego turushanwa umwaka umwe cyangwa ibiri gutyo turarutanwa gatoya ninge mutoya kuriwe yego tunahuje papa na mama abandi bana ntago duhuje papa yego mama yabwiraga abantu mu miryango ati abana banjye batangiye umuziki bakambwira bati se abo bana bawujyanye muri ibyo bintu by'imiziki koko uzagira urugo uzengurukana n'abo bana mumeze nk'abasazi urabona ibyo bintu bizamarira iki urabona abantu nk'abo koko hari ikintu hari ikintu bazakumarira urimo urabari ukabona hari ejo hazaza heza bafite pati reka igendure bibindi ukora reka abo bana ariko mama nyina tunambaho ndabyibuka muri 2012 twaje yaje kutujyana muri studio Kimironko 2012 yego icyo gihe twari abana bato ariko yaradufasha kuboko mu muhanda abantu bamujegera bamuha urw'amenyo ngo usubira mu byenge ngo biriya bintu afashe ni ibiki ngo biriya bijyanye he buriya arabona kubigenda nari ishema yego mama wacu atwizirikaho yirengagiza amagambo y'abantu bavugaga ewana arakomeza rwana urugamba noneho icyo gihe twageze muri studio tuhasanga umuproducer mwiza rwose witwa Serverie cyangwa se Sebzubu sinzi niyo yagiye nanamubuze rwose naza kureba n'iki kiganiro aze kumpamagara naza gutanga nimero ikiganiro n'ikijya kurangira yego uwo Serverie rero biyadufashe neza noneho tujya no muri studio turaririmba urumva amajwi ntabwo yari yaka bohoka ngo amere neza ariko akatubwira ati bizaza tu mwebwe mukomeze icyo gihe dukora indirimbo ya mbere hari umuntu wari umumajoro niba ari umumajoro yitwaga Edward Muganga bo Edward Muganga rero niwe waje kudufata nawe atwishyura indi ndirimbo imwe icyo gihe yakoraga ku kinyamakuru cya BBC nuko dukomeza icyo gihe muri studio ariko twakoze indirimbo ebyiri nziza kabisa ni nazo zaduhinduriye ubuzima tuza kujya muri Serena Hotel dutumiwemo muri 2013 yego tuhageze turaririmba ariko icyo gihe ministri nyakubahwa ministri uri ya nyakwigendera Joseph Habineza yari ministri w'urubyiruko niwe wari wayoboye gahunda ushobora no gusanga nawe wari urimo wenda ukaba utatwibuka noneho twararirimbye bakiriye Sampo Jean Paul bakira na Mani Marite bararirimba icyo gihe baririmbanye indirimbo Jean Paul Sampo na Mani Marite baririmbanye indirimbo yitwa Turengera Umwana bari bafatikanyije noneho natwe impano itwa kamo nyine duhita tugera tubwira ministiri icyo gihe urumva twe twari twagiyeyo tujye badutumiye nk'abafite ubumuga ariko batazi ko turi abahanzi yego ariko twe twitwaje agasede mitengena nongorera ministiri nabwanina nitwa Patrick ndashaka ko umpa indirimbo ndi umuhanzi kandi na mukuru wanjye turaririmbana uwo arishima nabwo ati oke kirika mbwira umuyobozi wa gahunda rwose urabizi kuraje yagagira Habineza kikandaje mbwira umuyobozi wa gahunda ze bashyira imbere rwose bugende muririmbe nta kibazo abana muraririmba neza oh très bien
noneho ategenda nyine ahita abwira umuyobozi wa gahunda ati mfatira aba bana bankire ku rutonde bagiye guhita baririmba byirivavu yewe mbona ndumva ibihe bitangira guhinduka twabagaho mu buzima bwo bwigunge tugiye mama Maria duherekeje ewan ubwo bahita batwakira bavuga ati hano hari abandi bana babiri bashaka kudususurutsa mureke tubahe umwanya tubahe indirimbo imwe nitwumva ririmba neza turabongeza ya kabiri yego baduhagurukisha abantu bose barishima aroga ati yo ati ni sawa none yo tireka twumve uri abantu ibyo bagiye kuvuga turaririmba abantu bararira abamani marite baraza urumva amani marite nawe nyine ni umuntu ukunda ikiremwa muntu cyane na Samputu Jean Paul Samputu wese nzi yasigaye aba yego nuko baraza bifotozanya natwe barishima cyane Samputu ahita avuga ati aba bana nzabafasha nemeye kubafasha icyo gihe yaraje kuko dutwara contacte yahise agenda ariko nimeze twazatse Mani Marite nibwo yaje kutujyana iwabo aho yabaga Godiyari I Remera aradutoza twigisha uburyo baririmba bakajya muri refure ubundi ntabwo twari tuzi gutondekanya refure n'ibiki nuko mwaririmbaga ibije ariko nanone nsubiye inyuma izo ndirimbo ebyiri twari twitwaje kuri CD twaririmbyemo aho ngaho twazishyuriwe n'ahantu bita Nyacyonga kuri ADPR icyo gihe ninjye wari warabatijwe muri ADPR mukuru wanjye akiga ku gice none twabwiye ku rusengero wacu ndabwira ni mumpa icyemezo hari ahantu ndibuze kujya kuririmba Nyacyonga ndibuze kujya gusura nako sinabwiye ko ari kuririmba ni mumpa icyemezo ntabwo bari bazi ku rusengero ntabwo bari bazi ko ndi umuhanzi ngeze aho ngaho Nyacyonga nyine nagiye namukoranyira mvugani rero kuko wowe utarabatizwa ngiye kujya ndirimba wowe ubyine none numara kubyina nituza gutaha turareba ko wenda baza kuduha agatike tuze kukagura icyuro cy'ifu wenda turebe ko bwacya kabiri tugiye turirimbye abantu bararira batangira kugura ibitenge hirya aho hari haremye isoko bakagenda badushyiraho abandi baduha amafaranga icyo gihe baza kuduha 2013 2013 ayo mafaranga rero nibwo abadiyakoni batubwiye bati muyaduhereze tubishyurire studio nibwo batujyanye ku Kimironko yego nabo rero baduhereza abandi baduhereza ba Samputu nibwo Samputu yaje kutwishyura izindi ndirimbo twishyura album yose irarangira nawe ahita ajya muri Canada kugeza n'uyu munsi Samputu ubwo rero nibwo twahise mukuru wanjye urumva twabaye nkaho urumva we yahise ashaka guhita ashaka umugore ako kanya nge sinabipanga ngiye yaramaje gukura umuganire mu ndirimbo zawe zifatemo ni nawe wabimbwiye yarambwiye ati reka mfate indirimbo zanjye nawe ufate izawe noneho ubwo umwe atangire kariyeri solo n'undi kariyeri solo nuko buri muntu umwe agenda aririmba ukwe nza kugira amahirwe kubera Imana ndamenyekana yego nawe ni umuhanzi ariko icyo gihe waramubwiraga ngo aze kubyina ubundi woze kuririmba wabonaga ari twe tuzi ko mikoro ari indangururamajwi kuko urumva twagiye tutari twafata mikoro batwakiriye turaririmba ariko twarimbye indirimbo zitafite injyana zidafite umutwe n'ikibuno kuko twakundaga Lucky Dube na Bomarire twaririmbye ngo mu njyana ya reggae ariko urumva nimba turirimbye ngo Imana yarankunze bikomeye urumva reggae niba igenda Imana yarankunze bikomeye yagize neza Imana iragahora kunga urumva rege twarayisigaga tukagenda kontrere kandi bikaryoha bikaryoha ibintu birimo Imana byose bigira umugisha abantu rwose barabidukundiye ariko abo badiyakoni nibo batujyanye nabo baratwerekera babanza kudutoza utuntu dukeya nibwo nyine twaje guhura n'uwo Samputu nawe adutoza ibindi byari bisigaye duhita tuba abametre mu muziki yego ubu nta stage nimwe ku isi wanjyanaho ngo nkore ikintu kitari cyiza oya nkubona wenda mba nacecetse natuje wenda mba ndi muri kariyeri y'ibiganiro ariko kuririmba ni utuntu twanjye hari 2012 nibwo mwari mutangiye ndetse 2013 muhita mujya kuri stage ariko meye nk'iyo ngiriho Mani Marte iriho Samputu ndetse imbere ya minister urubyiruko yego iki gihe ntekereza ko mwari mukiri bato cyangwa mwari mumaze gukura twari tukiri abana mwamukiri abana icyo gihe mwiyumvaga gute muri kuri iyo stage imbere ya minister twebwe se twe tuzi ko abaminisitiri bagira agaciro oye twari twari abana ubwo nacyo nagiye kukubaza twebwe urumva twumvaga nyine twabahaga agaciro ko twubahaga abantu bose nk'abaminisitiri ego ntago uko nubahaga Mani Marite ni nako nari nubashye uminisitiri kuko ntago nari nzi ngo umuntu uri muri izi nshingano yubahwa gutya sinari nzi ko n'umuntu nimba agiye no kumuvuga ububanza
kuvuga ngo nyakubaho eh wapi niyo mpamvu ngo nengiye gukubaza nti imbaraga zo kwegera ministre ukamurya karati nyama ministre nyamara dufite akaririmbo nengiye kubaza niho zikuye he koko yewe niyo wenda umuntu nari nzi kakaze ni president w'igihugu ariko abaministri ntago nari nzi ko umuntu ataka kwe kuhita agenda ngamwongorere kuko njya no kumwongorera abantu byarabatushije ariko kubera ko nari umwana baranyihorera hagenda mwongorera rwose mufata no mu mutwe gukirira mbwani turashaka arambwira ati ngo guki ndashaka muduhindi barunamo ari abantu b'imfura mwana ari abantu b'imfura ngena nabyibutse nyuma naho gase kuko nafataga mu mutwe ministri mwongorera buri iki gihugu cyacu gifite abayobozi bacu n'imfura cyane pe cyane ndabyibuka hari n'igihe muri covid ahigeze kuba igitaramo muri Camp Kigali yego noneho urumva hari urukingo rumwe ntari nipimishije rwa corona noneho abantu bari babagayida bari banze kuninjira yego ndagenda mbwira abapolisi ndarira ndikurubanga haga ni rwose bambujije kuzama hano kandi gutya namahirwe narimbonye hari habaye iki hari habaye igitaramo kinini cyane banumiyemo nanjye yego umva nandi kugipanka ari kugiya kuri afishe abapolisi barambwira ati injira ugukora turabonana nawe ndongera ndagenda ngeze hirya barongera baramfata barangarura babandi bati genda we twakubwiye ko hari ibintu utaruzuza umupolisi ahita amfata ukuboko aragenda arabwira ati uyu mwana uyu muhungu mu mureme mwirebe murongera kuzamo umusoro uko mwiboneye muraza kumbona sibwo baciye bugufi se nkakora igitaramo nuko ngo jyewe kuba ngeze n'ahangaha sha ni imbaraga za leta pe ntabwo nakubeshye ngiye kuba hano akagasura mfite kugusa neza mfite gasura gatemba itoto n'abaturage babyizemo uruhare yego ariko leta niyo yampushinze pe ntabwo najya kubeshya yego kuko leta binsubiza kera ukiri umwana nibaze nti wabashaka kubikora gute niyo abana n'umundi bafite iyo mpano usanga ari imbogamizi nyinshi bagenda bahura nazo noneho ngatamvuga nti wenda bitewe n'ukuntu icyo gihe byari bimeze ese ntabwo abantu bagukandamizaga wenda bitewe n'imiterere y'uruhuka mbyite gutyo cyane n'uyu munsi hari abagifite iyo myumvire kandi batari bake ariko impamvu ubona nihagararaho nuko nakuze kera n'uwari we wese yarazaga akambwira ibyo yiboneye yego ari n'ahantu nigeze kujya kuririmba umuntu wari wantumiye atinda kuhagera wari wayoboye gahunda mu rusengero ahita avuga ngwe baba we urese ngo n'aba bantu bajya baririmba we ngo nago nenzi ko abantu bafite isura nk'iyi baririmba afite mikoro gutya abivugira kuri mikoro nibyo nigeze kubwira abantu mbivuga no icyo gihe nanagiye kuri radio rwanda ndababwira nti rwose abayobozi mudukurikiye mu checking mu nsengero turacyafitemo abantu bafite ingengabitekerezo mbi gufata mikoro byibura umuntu wenda afite ingengabitekerezo akayigumana muri we yego wenda cyangwa se ayifite akayibwira umuntu umwe kandi nabwo no kubibwira umuntu umwe ntibyemewe si byiza ngaho utekereza umuntu ujya kubibwira imbaga y'abantu mu rusengero yego ngo abantu bameze gutya na gutya ngo ntabwo nenzi ko barire mu rusengero buzuye abantu noneho baraseka bavuze abantu baraseka basetse ndababara cyane mpita mfata igikapu ndagiye kamita nongera ndataha yego utaririmbye kabisa ko navuze nti iyi ni iyicarubozo kuko ndavuga nti abantu barenga 500 bose cyangwa 200 habuze n'umuntu n'umwe ufite ubwenge wamburanira ngo nkure muri aka karengane kandi koko biranababaza yego birababaza nibyo ngira ngo mbwire abantu nibajya babona umuntu wari we wese urengana muri abantu barenze 10 mujye mushyira hamwe uwo muntu uri murarenganya abo bantu cyangwa se uwo muntu mu murwanye yego ugiye kuvuga ko ibyo bintu bishobora kuba byanaba no mu rusengero cyangwa se aho twakwita mu nzu y'Imana hatagakwiye kuba harangwa n'ibyo bintu ahubwo mu nzu y'Imana ntabwo hagakwiye kuba harangwa n'ibyo bintu kuko inzu y'Imana ni inzu y'Imana ni inzu yejejwe birimo se nabwo umuntu ashobora kuba yagira ivangura imbere y'abantu cyane pe bibamo cyane benshi naho bihishe benshi bihishemo pe bafite iyo myumvire kandi kumva ngo barajya mu ijuru njye nigeze no kubabara umunsi umwe ndababwira nti ariko ko mpamvu uvuga ngo muzi Imana mbona mugifite ingengabitekerezo mbi ubu iri juru muharanira mugiye mugasanga Imana yanjye Imana yaturemye irasa nanjye iryo juru ntabwo muzaryinjiramo ngo tuzaryinjiramo none se ko mpamvu ufite ivangura mpamvu murenganya abantu mubaziza uko batiremye muzi Imana muzi isa gute muzi Imana isa gute
kwa sangi sana Patrick kwa sangi sana we uyoboye ikiganiro kwa sangi sana cameraman mm. So igihari ni kimwe mm. Twubahane yego twubahane kuko twese nta muntu wigeze yirema yego nano yewe ibintu byose dufite ingano dufite nta wabigize mu ruhare ngere iyo mbono umuntu yiyemerana isura cyangwa se yiyemerana amashuri yiyemerana iki yego mbona ko umuntu afite ikibazo gikomeye cyane yego mbo nibyo narinsubiye inyuma reka none twongere tugaruka imbere yari mukuru wawe ndetse nawe ubwawe mwakoze imiziki ariko bibasha gukunda kumurusha reka mbyite gutyo ni wowe byagenze bite kugira ngo ibyawe bizamuke bitumbagire ibye amine ntibigende nk'ibye kandi ari yari wowe mutoya urakoze cyane buriya rero katana koresheje nibwo ngiye kuzibwira abantu yego nakoresheje kata zitabaho yego ko ngiye we nakubwiye ngo nakuze nsoma ibitabo cyane cyane ibitabo bivuga bigaruka ku bantu bakoze amateka ku isi yego ba Che Guevara ba Napoleon Bonaparte ba Patrice Lumumba yego ba Nyerere yego abanga baba ba Socrates ba nyine abantu benshi bano ba Nelson Mandela Reka nkubwire ngo Resolved ni kampani imwe rukumbi ishingiye ku myemerere ya Gikristo yiyemeje gufasha abanyeshuri gushakisha amahirwe yo kwiga mu mahanga cyane cyane ikaba ifasha abanyeshuri kwiga muri Canada, muri Amerika, muri Australia ndetse no mu Bwongereza. Tugufasha rero byinshi birimo kwiyandikisha ndetse n'uburyo bwo kubona imyanya muri kaminuza nziza ziri ku isonga. Tuguha inama mu bijyanye na visa dore ko dufite abajyanama b'inzobere mu byerekeye gusaba visa yo kwiga. Hari amahirwe yo kubona inguzanyo ku banyeshuri aho umunyeshuri abona inguzanyo akaba yakwishyurira amafaranga y'ishuri ndetse akabona namutunga. By'umwihariko ku banyeshuri bize muri science, technology, engineer, imibare ndetse n'andi menshi. Inguzanyo zacu zifasha abo mu cyiciro cya mbere bizwi nka undergraduate ndetse n'icyiciro cya kabiri ibizwi nka postgraduate. Akaba ari amasomo yigwa mu gihe cy'umwaka cyangwa se mu myaka ibiri. Ukeneye ibindi bisobanuro wasura ibiro byacu muri Shopico Plaza imbere Tedemir etage ya mbere umuryango C27 cyangwa sukanyura ku rubuga rwacu wa eshatu akadomo weresolved.com ntuzemere ko ibibazo bya mikoro bizitirije uhazaza hawe Resolved yiyemeje kugufasha kugera ku nzozi zawe urumva rero harabona giye nsoma ibitabo nkabona hari igihe kimwe bagiragaho bakigira nk'abasazi cyangwa se abarwayi bo mu mutwe yego kugira ngo babashe guca muri ba bantu babahereza ibitekerezo byabo yego rero nanjye nakoresheje kata yo kwigira nk'umuntu utuzuye yego urumva n'umunyamakuru akankoresha ikiganiro abona ko we yamfetse ariko nkahita nkoresha strategie zitandukanye nkahita nkuramo nk'ishati yego ibana nkabyina nkarambarara hasi nkigira nk'ikigoryi ariko ku mutima ndimo ndashiriramo yego mvuga nti ndimo ndakora kugira ngo nkurure attention iye iyo umunyamakuru cyangwa se attentions y'abantu badukurikiye ni ibintu birimo birantwara energie nyinshi ntago byari bikwiriye yego ariko naremeye mbicamo nigira ikiwerewere nigira umuntu utuzuye nigira inkoma amashyi kugira ngo mbashe kubaka ikintu kinini mbashe kugira ubuvugizi nikorera nkorere bukorere na bagenzi banjye bafite umugabwuru ya yatenshi nabashaka ngo barayibonye yego uyu munsi rwose pe ntacyo nashinze imana ubwo bizasaba buri muntu ko yigira gutyo nk'ikiwerewere cyase nk'ikimana akigira nkaho ubwenge bukizase kugira ngo ya attention y'abantu ayibone bo navuga ko atari bose kuko burya buri muntu wese afite kataze afite n'ukuntu agena gahunda ze kandi none biterwa n'ukuntu umuntu yavutse ntabwo ushobora kwigana karabo k'Imana wenda utaravutse umeze nka karabo ibyo nabyo ujye ubitekerezaho ya ndumva ari ibyo ngibyo yego bizagorana cyangwa se nubundi bigenda bigorana kugira ngo umuntu agere kuri cya kintu ashaka atabanje kuvunika ari naho usanga umuntu ashobora kwifata oya njyewe njyewe ntabwo navunitse bino mubona ngo kuvunika bisanzwe njye navunitse double navunitse bikubye inshuro nyinshi cyane yego urabona nk'uko urabona subona nko kugira ngo nambare urukweto urabona ko kugira ngo uguri urugo rukweto wenda bigutwara energie nyinshi yego urungewe bikuba inshuro nyinshi
cyokora ubu nibwo bisigaye byoroshye ndakubwira ngo ngiyewe mu myaka maze kwitse maze kugira imyaka 30 ubu nibwo nkigera ku rugero mbasha kujya ahantu nkigurira icyo kurya oh yes kandi imyaka 3 irashira mbashe kugera ahantu ku buryo nigurira icyo kurya nkigurira icyo kunywa ku buryo najya ahantu nkavuga ngo nitegeye moto yego ku buryo nanagurira n'undi muntu nta myaka 3 ishize wapi kandi mugiye mwemwe ibyo mwabitangiye kera urumva suko kandi ntaherezaga abantu ibintu byiza nabahaga ibyiza ariko ntibabashe kurekura ngo bampe amafaranga yego ubu nabwo ngizaga njye kubera amaje gukura nta muntu ushobora kunjyana muri gahunda ze z'ubuntu sha banyungutsemo we bavuga ngo niyo Bosco baramushuruje njye banyungutsemo barariye wabimenye nyuma bamaze guhaga kujya mu bintu by'amatiko wabimenye nyuma bamaze guhaga bamaze gukura mayaho namimenye nyuma ariko kubera ko nta kintu buriya abahanga bavuga ko no sacrifice no success nta gitambo nta ntsinzi niyo mpamvu rero nange nagendeye kuri filozofi yabo banyabwenge numva ko ibintu byose nyine bisaba kuba hari icyo wigomwe to kandi magambo kuba uyu munsi hari icyo ugezeho kara cyangwa se hari icyo umaze kugeraho wowe watambye iki natanze iki watambye iki ni ntuza cyangwa uracyarimo gutamba nawe oya nabanje kwiyanga wabanje kwiyanga nabanje kwiyanga nkora nk'umuntu utariho waruzi gukora nk'umuntu utariho buriya rero reka mbabwire abanyabwenge baravuze umunyabwenge yaravuze ngo buriya reka dufate nk'umukire wa mbere ku isi Elon Musk aracyariho se aracyariho cyangwa arundi wamusimbuye ntaje dufate okay reka tube dufate kuri Elon Musk buriya bavuga ko umukire wa mbere ku isi akoresha bitatu kimwe akoresha 30% y'ubwenge Imana yaturemanye umukire wa mbere ku isi akoresha 30% y'ubwenge Imana yaturemanye ngaho noneho itutekereza wowe nkawe ukoresha kangahe ku ijana ubwo ni 0.0000 ngaho hita witekerezaho noneho ikiri abanyabwenge bakavuga ngo buriya buri muntu uwo ari we wese twese ko turi hano n'uyu mukameramani buri muntu wese yifitemo energy yo kuba igihangange ku isi buri muntu wese ahubwo biterwa n'umuntu uko yiyumva nk'ubureka nk'urugero waruzi impamvu abantu bamwe bakena abandi bagakira wapi ni naryo banga ngiye kubwira abantu ryatumye mbasha no gutera imbere nimba wenda hari n'abantu batari babizi nateye imbere pe icyo ntari nagura n'imodoka ariko ibanga rya mbere nshaka kubwira abantu bya bindi abandi batinyuka wowe ugatinya nibyo bituma bo babasha kugera kuri success urimo urabyumva yes hara iyo ushaka gutera imbere hari n'igihe biba ngombwa ko ufata risk yego ugafata risk ubigambiriye ukavuga ngo iyi risk ngiye kuyikora ariko ndagira ngo mbwire abantu mudukurikiye risk baba bavuga nabano ba Che Guevara nabande ntago ari risk yo kuba wajya guhangana na leta oya kuko nabonye abantu benshi binaha muri Afrika bo ngo risk bafata ngo niyo kujya gupezanya na leta oya uwo ni umukino mubi ni umukino w'iturangiza ubuzima bwawe ntago ari byo risk mvuga urugero ni nko kuvuga uti wenda mba reka nk'urugero rugaragara fata nk'intambara ya Gona Isimbi TV yago nasabe iyi ntambara niyo ni nziza OG kuko iyi ngiyi buriya yago yafashe risk iriya ni risk we arimo arazaga kubita benshi bamufashe nk'umusazi ariko w'ibintu akora arimo arabuildinga ikindi kintu mu minsi kizamugira umukire cyane ndetse n'imirama ngombwa nge ndimo ndabire mu myaka 5 iri imbere azaba kubye nk'abasabe babiri amutering you ibyo nkubwira ni ukuri ari intambara nziza sibaho buriya ya cyane rwose na bibiliya yemera intambara nziza ako wendi yagowe ntabwo twashyira muri bibiliya ariko icyo nshaka kukubwira nta na rimwe inzozi zawe ufite uzigera udafashe risk ntibibaho ariko risk mvuga si yo kwica abantu risk mvuga si yo gucuruza ibiyobyabwenge risk mvuga niyo gukora cyane ugahatana na wa wundi muhuje umwuga mugapambana mwese uwo ukamudomina ukamurusha yego nka kuri ya Sabe yavugaga ati Brian araje yambwiye ibyo yagwa yamubwiye kwambara ndabimwambuye reka mbishyire kuri cano yawe mubwire azi abikore kuri cano yanjye bira nibyo bita ubucuruzi bwa nyabwo yego izo nizo risk uri kubwira abantu ngo bafate yes cyane kabisa kuzishobora kutabagwa neza reka nk'urugero tuvuge
ushobora kuba usikuririmba neza cyane no rugero cyangwa wenda uri umunyamakuru mwiza utaramenyekana ugahita ureba ukajarajaza ubwonko ukavuga tariko ndamenyekana gute yego ugahita igenda wenda ugacunga reka mvuge umuntu utari wo muri iki gihugu kugira ngo mutaza kubibona nabi ukagenda ugacunga Wizkid ari kuri mikoro wenda yatumiwe na Irene muri ndabi yego ugahita ugenda ukivamo n'imitsi ya danje pa ugahita umurya urushye yashaka kugaruka ugahita umwongeza urundi hari ubwuzwi abi mbo ufite ikinyamakuru cyawe kandi wowe nturamenyekana icyo gihe wowe nimba wabipanze ushobora kuhita uvuga uti mbo hariya nahashyize umwana ugiye gusigara akorera cano yanjye yego ibinyamakuru byose bireta byandika yego runaka witwa runaka witwa Marito nimbare Marito yakubise Wizkid cyangwa se wenda yamenyeho Wizkid inzoga hano rero gukubita wenda byo tubikuremo icyo nicyo mbabwira gufata risk yego cyangwa tuvuge nyine ni risk mba ariko ntushobora gutera imbere utafashe risk ariko risk ibyo byinshi wenda tubikuremo cyangwa urugero ugacunga nk'umuntu abantu benshi barimo kuvuga neza wowe ugahita uzukazana sije yawe kumuvuga nabi ubundi ureba nk'izi mikoro Imana yabahaye ngiye ndakubwiza ukuri nimfata izi mikoro ko ndenda kugura ibikoresho icyo nzakora ni ukugendera mu murongo w'igihugu yes nibyo ufite impano nyinshi zigiye zitandukanye ndetse wanatangiye sinema ari nka kimwe mu bintu wisangamo ndetse uvuga uti ahantu ngenda bizi ko ari impano yanjye ariko ndagira ngo ubwire abanyarwanda igitekerezo cyaje gute ni gute bwa mbere wiyumvisemo yuko ushaka kuba kwinjira muri sinema eh urakoze cyane nkuko nari mbikubwiye numvaga mfite impano yego ariko nyuma nibwo naje kugira gutya nkura na Kanimba Kanimba wo muri bamenya twahuye ndi kwa bakti nyisohoka mu marembo gutya nengiye kugura gafanta noneho Kanimba anshaho anciyo ahita akebuka aravuga guhisi Patrick era ngo ni karabo ngo karabo ngo komera komera ndamusuhuza nti mpa nimero yawe ndayifata ndayifata mbonda taha ajya mwereza marinki y'ibiganiro aza kumpa amagara ngo yatari ko kara tiburiya ndi umufana wawe ukomeye tiburi uzi kugiye muri sinema wanabikora neza niye ntariki iyo mpano nanjye nyiyumvamo atuzaze mu testing umuntu umwe ngushyire muri filime turebe yego eh nibwo rero yaje kugira gutya aramfata njyana mu yitwa Ganza yego Ganza Films icyo giye ampuza na Sore niwe twakinanye ro rimwe na Kanimba nabandi bakobwa witwa mukobwa ufite nk'igisabo kuntu na mama nyine ukuze wo na numupapa witwa Rwema yego twakinye filime nziza pe ndayigutuma nange wari umwakteri mukuru warumbwiye ngo filime yitwa iri kuri Ganza Films Ganza Films ariko filime nyine ni filime yigishaga abantu ko abantu bafite ubumuga bw'urucyasa abantu basanange ari abantu nk'abandi yego ariko nakitinzemo neza pe mbona feedback nyinshi cyo giye nagize n'amahirwe regisi arahansanga regisi akina muri filime Max Military Love regisi arambwiye ati sekara na filime ujya wiyaminiya nti he mitambwana umbe nimero yahubwo tujye twivuganira nawe ndagufana kumbi nawe nkambwira ko umufana ari umufana wanjye yego arataha nanjye ndataha nyuma rero nibwo naje kumwaproaching arambwira ariko wampaye akazi hari ati se uri tayari nti tuzaze dukine uzaze turebe yego dukubita filime ya mbere yitigira views 1500 mu gihe kitarengeje ibyumweru bibiri yego 1500 dukubita iyindi igera muri 400 iyindi dufite igera muri 600 yego ahita ambwira ati kabisa urarenza ubirimo neza ariko aka filime nigeze gukina cyane kahita gaturindinga batambwira ati uri umuntu wa sinema uri umukinnyi wa filime original ni filime nakinye bangiza imana imana nabwo zire byose oyi ambaye nyano ni nabaye imana none navuze ku bafana ba Rayo mvuga uburyo bakuntu ngo bajya bisaza bigira nabe ngo bagiye kurimbuka nyine mvuga ngo ndi imana nyine ngo umunsi imperuka wageze ngo ngiye kurimbura abantu ngo ngiye kurimbura nabambara nabankuru mugi nabagira gute ariko urumva twabikora gazi comedian yeah noneho abafana bariyo baramamagara bati congratulation wakoze ibintu byiza abaperi baramamagara ko aperi naye navuze ngo aperi iyo yagiye mu ijuru mitambona koko mfite impano ya nyayo apere wayijyanye mu ijuru Rayon Sports rayirimbura apere se wavuga ngo irarimbutse abaya ariko se babyita gukira igiti nkuba iriya ntago ivugwaho ariko cyane ubwenge se akoze ubwenge koko ayo ubwenge bwinshi kabiki kusoma ibitabo koko ariko nibindi na niyo kipe mwese uburejisi ko yari yakinye ari satani
No, Regisi ikintu cyanonguye. Byanamubera. Regisi, weya, ahubwo umva ikintu cyanonguye. Yari yambaye urukanzu rw'umukara n'abantu bandika comment 90%. None abantu baramubwiraga ngo Regi ngo irore wakinye niyo ya nyayo ngusa na satani pe. Regi bagaje bakiraho dutima ngo Regisi ngo congratulations ngusa na satani koko ngo bya. Sha ndavuga ni ibi bintu koko abantu baba barabyitangiza. Baramuna ati wowe impano ya no gusa nka satani wa kanyagwawe. Ariko nta mutima mubu burimo ahubwo ni yaro umuntu akina kandi ukabona ko kwiramo bereye. Asubye ngumvise ngo nka shumureta yabuze umugabo sinzi niba araje kumubona kubera nyine nka ziya role. Arije zigira aba zigira ingaruka ku bantu wenda. Uwinje muri sinema urabikora birakunda ubona biranaryoshye wakuraga makano gatubutse. Yarampembaga ubukonta risa nkaho yarangiye yaranarangiye. Yambwire n'abandi bantu bafite amasinema mu nyangaje. Ntabwo nca menshi kandi nkina neza. Yego. So urumva ko rero ndagerageza ndiyaminiya. Kandi ubaho ngeze ndashima Imana pe. Narenze uruhombero. Narenze uruhombero pe. Mbese buko njyewe niyo nahagarika ibintu byose by'umuziki. Nagenda nkazunguza ubuzima nk'ubw'abaturage bose babamo kandi nkabaho. Ubuzima nubatse nabuzunguza indi myaka irenze iyo maze nagira imyaka 60 ntarakena ntarasubira hasi ntaraburi inkweto yo kwambara. Oh yes, ukuri ku Imana. Imyaka 60 yose ni myinshi cyane. Umwana wanjye arimo ariga ameze neza mashuri, namushyize mu ishuri ryiza. Umwana wanjye afite imyaka 3. Hakuze ari muri materinere. Uzi madamu wanjye ukuntu asa ariko ceceka byiho. Yese ko abagabo benshi hari igihe ushobora kubona umugabo wenda ameze ukuntu ariko atari uko mu rugo we hatameze neza. Yari itangiye urugo ubu nge nza shininga mu minsi iri imbere, ubu nabanje kugira ngo madamu abanze amere neza n'umwana. Mfite umwana mwiza pe, umwana mwiza umeze neza, urya neza, madamu ameze neza, arya umunsi umunsi muza kwa Gerard mwarazanye n'umwana cyangwa wazanye n'umwana muri kumwe? Narindi kwirukanga numva ndumva ntago nitegereje neza ako madamu yena namubonye byibushye. Byibushye. None kara rika ari sinzi niba nabyita nk'ibihuha abantu bakwirakwiza bavuga bati iya kenshi umuntu afite wenda nk'ubumuga runaka hari igihe umuntu amushingira ashobora kuba yamuhikiraka cyangwa se yamuha favire atari uko agendeye kuri ya mana ahubwo agendeye kuri cya kibazo gihari. Oya, wenda mu bindi bihugu ibyo bibaho, ariko hano mu Rwanda ntabwo ariho ko bimeze. Ubu ngubu nta hano mu Rwanda ahubwo kugira ngo niyo waba ufite Imana ahubwo kugira ngo baguhikira ko barakireka. Hari abantu bavuga bati karaba ashobora kuba yagira abo bafana cyangwa se n'ibyo biraka ari uko umuntu ashingiye ku kibazo cy'uruhu atari uko ashingiye kuri ya mpano afite. Oya, ni ukubeshya. Erega se abafite ariko se abafite ubumuga se ntabwo nta mpano bagira. Erega ubumuga ntaho buhurira no mu muhogo. Oya, ntaho bihurira. None se reka nkurugero kugira ngo abantu babyumve. Ubu nanjye naje mu cyiciro cy'abasesenguzi. Ugende urebe viewership y'abantu bankurikirana ku mbuga zitandukanye. Ibiganiro nakoze wenda usibye ko wenda mwebwe mumaze igihe kitari kinini mutangiye, ariko ibiganiro nakoze mwafatishije neza. Ntabwo njya nkuri ikiganiro ngo kijye munsi 2020. Yego. Mu biganiro nkora. None se nuko abandi barinjije. Nuko ngo jyewe buriya nanabishatse. Nshobora gukora ikiganiro hano mwese mugaseka imbavu zikabarya n'umuntu udukurikiye akavuga ati ntarebye karabo nta wundi muntu nareba. None se ubwo nabyo abasetse kubera ko apfuye guseka kubera ko nsagurikiye. Ari impuha kugiriye. Oya. Oya. Wenda avuga ni ibintu wenda biba bivugwa ndetse binaba byiza uyu muntu abigarutseho kugira ngo umuntu anabitangeho umucyo. Bigenagiye n'uburyo byumvikana n'umuntu ufite iyo myumvire n'iyo mitekerereze amenye ko iyo mitekerereze ariyo muri za 60. Ni ukubeshya, ni imitekerereze mibi. Biriya bavuga wenda ngo umuntu ashobora kuguha akazi yashingiye uko usaba ya. Nuwaba anabikora nabyo ntabwo twabinenga kubera ko ufite ubumuga nawe agomba kubaho. Ariko nanone abafite ubumuga dufite impano. Yego. Kana n'urugendo wanyuzemo tugerageje kunyuramo tuvunaguye yaba mu muziki ndetse no muri sinema tugeje kubivunagura tubinyura hejuru. Uyu munsi wa none sosiyete gufata gute? Sosiyete nyarwanda yaranyumvise. Yego. Yaranyumvise. Yakumvise. Ntabwo navuga ko wenda ari 100%. Harimo abantu bafite imyumvire mibi ariko ni ukuri abanyarwanda. Wenda nzafata n'uwundi mwanya nongere mbashime by'umwihariko. Yego. Imana nimfasha nkabyibuka. Ariko
umva abanyarwanda nta kintu mbashinze abenshi sigeye banyitaho neza nkuko bita ku bandi bose ya myumvire yariho atameze gutya ameze gutya ntiyakora ibyo yaracitse wowe ibino bintu bibonye ako se wowe wigeze ubona ahubwo banatuhohotera batuvuga nabi we ntabyo wabonye mbizi kera kera nafataga nkicupa gutya n'ubu ntangiye gusangira n'abantu ashize igihe gitoye kera umuntu yajyaga azakananya kicupa kubera ukuntu nabayeho mpezwa nkari gungumika nkanga kuri muha kagira ngo ndi igisambo kwavuga ni ashobora kuza kurifata kanwa ntari nsubize yego kubera ko yanga ko dusharinga ariko umuntu araza muri bano bastari bose agafata icupa nari ndimo ndanywa akanwa akansubiza cyane cyane abastari nyarwanda ndabakunda cyane abanyamakuru abahanzi n'abantu bo ikintu kivangura baragitse bagivuyeho rwose wenda aba banyamakuru navuga ni nk'umwe usigaye sinshaka no kumugarukaho ariko abahanzi abanyamakuru n'abaturage bandi cyane cyane bo muri Kigali ibana n'abaturage beza kabisa ni ikintu kiza kandi umuntu yakwishimira ndetse n'iki kintu navuga ko kigirwa muri hano ubuyobozi bwacu cyane budasiba kudukangurira ijoro n'amanywa guhindura imyumvire tuganatera imbere mu bijyanye n'imitekerereze ariko ukunda ingofero ingofero ndayikunda cyane ariko urabona ntafite agasatsi keza aka kameze neza cyane rwose hari abantu bajya bambwira ngo ni natere ngo mbanateye ntajya ahubwo niko buriya nari mbizi umunsi wa mbere ngo ubona niko umusatsi wanjye umeze kararyoshye nyabwo ariko mu makuru mfite bambwiye ko papa wanjye ngo bambwiye ko papa wanjye ashobora kuba nawe yaradushidikanyijeho ashobora kuba nawe azi ko turi abazungu oya none se ari papa na mama umuzungu n'indi bose barirabura ashyagenda bose basa nkanjye bose barasa nkanjye rese wari uzi ko harimo umwe w'umuzungu barasa nkawe barasa nkanjye ngende ikiremwa kidasanzwe imana yaremye oya tuvugishe ukuri mbese hari uwundi muntu wawigeze ubona ku isi usa nanjye oya wenda usibye bariya bandi dusa bafite ubumuga bw'uruhu nanjye ndabyemera ko mfite ubumuga bw'uruhu ariko ukuntu nsa hari ikindi simbizi gihe mba mbona ndi ikindi kiremwa imana yishyiriye ku isi kitari kizwi ese ko se ubimbwiye gutyo ntari buze kubyemera ahubwo ndaza gukora muntu unyemerera ikiganiro kirangiye nkabyemera mu musatsi hoye mu musatsi tu hari n'umu ejo muri yago ntiyamaye amafaranga 100,000 ngo akore mu musatsi ndamubwira nti reka asubirane wagize ngo se harimo iby'inyagatare hoya wareka umusatsi wanjye ariko se bwo uyu musatsi ntubureba reka buriya mfite ibintu bibiri nizeho bitandukanye n'ibindi bantu bafite mfite amaso niko 100,000 gutya bishyira ati ngenda akoramo rwose yagwa nushaka kuzamuhamagare ariko sinkwirariro nanjye umunsi wa mbere nkubona nari nzi ko ariyo njye n'umukobwa abakobwa bajyaga bakunda kubona nambaye ingofero nk'umukobwa akandeba bakagira ngo wenda ni umuntu usanzwe noneho umukobwa umwe nigeze kuba ndi ahantu hariya muri novoteri nkuramo ingofero umukobwa ahita ambwira ati ngwino njye kuguha oya wumva se noneho ntabwo arazikomeze gutya arambwira ati yo ati kumbe apotiyoni kumbe ni ukusa ati ngwino njye kuguha nise umi icyo kafume ngwino nkwihere disi ati ngwino nkuhereze ati hariya ndishyura n'icyo ntimbabarira ntankombeshe ibaruwa mpumpe icyo kandi ni umukobwa mwiza cyane n'umukobwa wabaye misi rwanda nako wabaye intuza misi popirariti oya 2016 ariko ntabwo ari Josiane yabaye misi popirariti 2016 ariko ngewe wenda n'abantu batanabizi ndi umwe mu bantu baririmbiraga aba misi buri mwaka yego se siriyasi baririmbiraga ekara muri novoteri hariya mu cyahoze ari novoteri umubano hariya muri meridiye buri kwezi kwa gatanu naririmbiraga aba misi buri kwezi kwa gatanu hari inama yabaga iyo nama rero ni inama yategurwaga na kifaruma kifaruma iyo ngiyo itanga imiti ubwo rero umuhanzi wabaga uri bususurutse abantu muri mwaka n'ingewe kandi batumiragamo no mu minsi buri mwaka batumiraga mu minsi sinzi nimba ibyo birori bikinaba ariko ubu mu minsi ntabwo bakimutumira ariko naririmbiye minsi hafi aba minsi y'imyaka itanu bano bakundwa Doriane ba Mutesi Jolly bande bose kabisa abantu uzi nguyu washatswe na Prince Kide Prince Kide turanaziranye cyane naririmbiye Doriane ararira barambwira ati ntiwongere kuririmba Doriane yarize cyane indirimbo zakoze ku mutima akose mana ubu warije Doriane pe izina ry'Imana Doriane namurushije Doriane ararira gutya aravuga ati ngewe uraririmbye unkoze ku mutima ndari ariko aracyaba mu Rwanda we Doriane mwamunshakiye Doriane ko ari ibintu yanyemereye Doriane ariko arahari
arahari mu Rwanda Doria reka reka nambutse ubutumwa nyakuba wa madame Doriane madame uvuga ngo ni Buriane madame wande oya umuntu uyubashye bamwita madame okay eh Doriane rwose ibuka ko anyemereye album y'indirimbo nimba harya wanyemereye indirimbo album cyane indirimbo biraza kumbwira nimero yange ni 0786855474 uza abantu banyemereye ibintu hano Jambi shuja baba star giye twa Evan byaba ari atari Norese yanyemereye indirimbo ngahibaza yaheze mu kirere yego Doriane yanyemereye kunkora album nayo yankoreye mbo Dashimu yanyemereye kunyamamaza arabikaga abantu bose bamuzi ngo bazamenye Dashimu warambeshye mbeshye ni kuri radio yawe urumva ako nako nabara kuyambeshye ariko rero bajye basoza babara yakubeshye none zarabikoze ni benshi nge ni benshi bambwiye ibintu uziko ngewe mura n'abantu ndimo ndaririmba bakanyemera ibi yari n'umuntu wigeze kumbwira mu pasteli ngo ninjya gushaka ngazama inkwano kandi njya gushaka na ibyanjye byose nabishishaga ku mbuga nkora nyambaga nta nkwano yampaye nawe ni umustararazwe ni mu pasteli uzwi nyina unakomeye wanampanuriye kera inzara igiye kunyica ndahantu ngiye gupfa ahita azabwira abantu ngo iminota mike yari kuba apfuye ngo mujyane ahantu mu mwondore mu muhibiryo ndimo ndasusumira nyangiye gupfira hariya rubone ubone kuri ADPR oya Eka twa twa twaravuye kuri mwana wa mama. Twa twaravuye kuri Imana ikaturokora ikaturokora. Utararenga ngo harakano vuze kankoraho umusatsi wawe ndawemera nako ntago ndabyemera. Wenda bidashoboka. Waravuze ngo n'amaso yawe ntasanzwe. Wapi? None so. Amaso yanjye ameze nk'intuza. Watweretse ugatose. Amaso yanjye ajya kumera nka ibivejuru. Ibivejuru kandi? Alien. Oh yes. Ubundi se ubundi sureba. Burare kamaze umbwira ikintu kimwe. Jewe nimba nabantu batari babizi yindikiremwa kidasanzwe nuko muhorana nanje mukaba mumbona gutya mwamenyereye tukakumenyera ariko ndi muri bya biremwa bihesha umugisha uwo umugisha atayenda butsindi oya naga ari ibanga bano bose ubona bano bose ubona ni njye wagiye ubahesha umugisha mbishatse abahe na ubana bano bose ba Irene ba Filipita umuntu turimo turakorana cyane muri iminsi ni super manager super manager cyangwa gasuku super manager na bakasuku super manager ndo gukorana ibiki bwo ibiganira hano hose tuba tugendana super manager hazakwanduza imico yo kubeshya ajya beshya cyane oya super manager rero bra super manager nawe buriya namwigishije ikintu cyitwa gukunda amafaranga Ngwarigiye mwamujyanye muri uyu mwakirira ahantu muri umugurire mitsingi kandi anwa Esperanza. Ari ibintu twize gupanganyiriza hano hano kuri tapiano ruguru kwa gasuku. Kuva uwo munsi nawe ati super manager unyigishije isomo koko. Oya ntago ari wewe wenyine abafite gahunda nyinshi. Kandi ikindi buriya super manager wenda ambabarire ntago najya mu buzima bwe ariko hari ubundi buzima bwe atigeze ababwira bamwe. Kandi butamwemerera kuba ya ya wamubonera igihe umushaki yako kanya ega none se bera kugira umuryango byatuma nyine yagize ntaga ari cy'umuryango oya ntaga ari umuryango afite ibindi bintu erega jewe baba star benshi mwese mbambaze ushobora kubura umushoferi bose ububazi ushobora kubura umushoferi utavuga nge nkaba mbizi kandi ukora itangazamakuru ushobora kuri umupolisi ushobora kubije mbambazi mwese ibyo mukora behind mbambazi rero none se kara turi kugenda tugana ku musozo w'ikiganiro watweretse amaso yawe tukareba oya kandi nkubwira ngo na madame Rinette na madame amaso yange ntaga yazi ndarana na Rinette oya nese ari yabona oya ntazagira ngo ni cyo kora umuntu yazi n'umwana wanjye niwe ngira gutya nkakuramo nkamwerekana mwana wanjye wambonye akaseka kishima cyane ati papa wanjye Madamu ntara yabona bakarekare ubuse nagira ngo ni ibintu rutanga rw'amaboko yaguhaye koko rekareka rutanga se unavuga se rutanga zanzu zarahiye barazisannye hari nzu se disi zezara ariko ngo n'abadayimoni be bazitwitse ako no kubesha biri niko nanjye numva afite amafaranga menshi akusamuga ni ibira bintu wa izuka inzu yahiye ikanambukiranye igafata iyindi burawe ndahari amasezerano yari yishe eh birashoboka wasanga baramurujiye kuziriramo cyangwa se kuziteramo akabariro akaba yari yabikoze akarenga akagira gutya akaba arabinogeje ariko bo rutanga apare wenda y'ubupfumu akora genda mwemera nk'umuntu wize ariko sinemera ubupfumu bwe n'aba sarongo nawe n'inshuti yanjye turahura tugaciringa oya sarongo
cyane kabi n'umuntu usanzwe atambaye ari amakanzu atambaye n'ikigofero n'umuntu usanzwe pe aya cyane eh nuko kwimana ashya ashya wena kuri wena umuntu usanzwe nta kibazo inde kuri wowe ubwo yaba ari umuntu usanzwe bwo nta kibazo nabyemera ako muri rusange ntago ari umuntu usanzwe nyine wenda kubyo yakorera abandi ariko mutagiye kuganira iby'ubupfumu sha n'umunyarwanda n'umunyarwanda nk'abandi uganira neza cyane pe nimfura ii nimfura nta kibazo cye ni nkuko nawe ushobora kuvuga uti mu gihe utari umunyamakuru utaje gukora itangazamakuru ukabura ahandi hantu mu buzima busanzwe ariko wajya gukora itangazamakuru ugahita wambara isura y'itangazamakuru nawe rero yari mu bandi bantu bari nk'abandi yagiye muri biriya by'ubupfumu bye rero natwe turamuyoberwa ubona nyine ari ubundi muntu ntabwo byoroshye niba uganira n'abapfumu wa mugisha wari bumpeshe ndabona bitari buze kuvamo oya sarongo nta bindi bintu tuganira nuko nese wahurira hantu nawe ukiruka oya turahura nyine tukambwira ati karabo komera cyane nti yego yego igendera kara noneho mbwira ukora umuziki n'uyu munsi wa none uri kwana sinema ndetse wanashyizeho nimero yawe uvuga ngo umuntu agushaka yagira n'uburyo kubonamo yagira naho kubariza none kare ikintu ndi kwibaza intumbero zawe mu muziki na sinema ni izihe ni ukwishimisha ni ugukuramo ni ukuba biliyoneya ni ukuba biliyoneri yes kara kuba biliyoneya ko n'aba melodi n'ababene bataraba biliyoneri abo ntabwo mbazi oya melodi ntabwo muzi mu iterambere simbazi ndavuga uyu muhungu w'i Kanombe uyu nguyu hano hakurya ndabazi mu buryo amazina yabo nyazi n'ibiki byose ariko mu iterambere burya buri muntu akompeta nawe ubwe uzi kugira ngo uzamenye ibi bintu urimo ndakubwira uzajye mu rugo ufata indorerwamo uyirebe mu ndorerwamo wa wundi uzabona mu ndorerwamo ni wowe muhanganye ngewe rero iterambere ndi kompara nanjye ubwanjye ntabwo ndeba Bruce Melody ibyo ugiye kubireba wasara wahita urwara depression ureba wowe ubuse wajya watangira gufunda ubuzima ubona umuntu yarubatse nk'iyi Great Hotel oya wavuga uti subiye ibi nzabigeraho ryari wowe wirebaho wowe ubwawe n'umutima wawe ukareba ukibuka naho wavuye ukareba naho ugeze nibwo umenya ko urimo uratera imbere naho ubundi si wayirukankana ukageza he kari byo nje nganira na motari yasetse yatembagaye navuga nijye ureba ibyawe uzajya wirirwa uhatana n'umuntu niyubaka inzu nawe ujye kubaka nk'iye nayagura akayisambura nawe wirirwa usambura mumeze mwese nk'abasazi kusubwo ibyo byabaye bimureze nk'abarwayi bo mu mutwe mbese ntujye ubibona byaratangiye uzaba biliyoneri gute kuba biliyoneri byaraje byaraje ndimo ndagenda mbikorera neza kandi n'uyu munsi I'm rich man. You are a rich man. Yes. Yeah. I'm proud of you, Kabisa. Yeah. Kuko ndumva nyuzwe ntago mbura amafaranga yo gutega moto. Reka twese reka mbabwire. Ubuse ubu twese tuzaba ba Bill Gates. Mujye mureka tunyurwe. Wenda ntitukanyurwe kuburyo duhagarika gukora ariko ibyo ugezeho ishime. Nimba ufite ghetto yawe wakodesheje nziza, ufite materiali waguze nshyashya, ufite urukweto rwiza. Yes. Ishimu kuri ishimira kuri voilà nituzagira handi bageze bo dushobora kuhagira tukanaharenga ariko ntago ari itegeko kuko tujya kuri ya point nabo bagezeho yeah of course cyane kabisa buri muntu wese ntago twese tuzabakire ngo tugere ku gasongero you never know biranashoboka bitewe n'umutima nama ufite ariko wowe you work hard ikindi ugire kunyurwa kora cyane ariko nanyurwe yes kara nagushimira ku kiganiro kiza twagiranye kandi nkagushimira ku nama nziza wagiriye abajene n'abatari abajene kandi n'ubuzima bwawe wagarutseho ku buryo ubuzima bwawe bushobora kuba bwagira n'undi muntu wundi bufasha yego kandi nawe mwakoze kuntumira n'ikindi gihe muzankenera ndahari kugira ngo nze dutange umusanzu kugira ngo dukomeze dusapotingane yego umunsi mwiza asante sana buretse muri outro yese reka ngushimire rero kandi nonyine ko kwifuriza umugisha nanone aho ushobora guhera ku munota wa mbere wa kabiri wa gatatu wa kane iminota 30 ugakomeza kugeza ikiganiro kirangiye kugeza ubwo nawe ubona ikiganiro kirangiye reka ngushimire rero kandi cyane wowe udasiba kudukurikira umunsi ku munsi ugakunda ibiganiro dukora aho uherereye hose reka mbwire ni warakoze cyane kandi warakoze cyane imana igihe iguha umugisha nitwe Me Confiance iyi ngiyi ni Marito TV nizeye ko tuzakomeza kugenda tubana mu biganiro bigiye bitandukanye tugenda tuganira kuri byinshi bigiye bitandukanye yaba business yaba ubuzima aho twiga ubuzima tukigishanya tugahugurana ibintu bikarushaho kugenda neza ndetse n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye ariko mbere y'uko ngenda reka ngwitse ko Resolve the Company ariyo company rukumbi yizewe ishingiye
ku mahame ya Gikristo ishobora kuba yagufasha kugira ngo wowe n'uwawe mujye kwiga hanze muri Amerika, muri Canada, muri Australia, muri London cyangwa se mu Bwongereza ubuzima burushaho kugenda neza. Ikindi kandi nuko abantu bo muri undergraduate ndetse na postgraduate bashobora kuba baba inguzanyo ubuzima bwanyu bukarushaho kugenda neza igihe muri ku ishuri murimo muriga. Ibisobanuro byo ubaye ukeneye byinshi wadusanga muri Tropical Plaza, ni inyubako iri impande ya TEDemir ibiteganye neza, ukadusanga muri floor ya mbere mu muryango C 22 mu muryango C 27. Utabasha kwagera wadusura kuri www.wearesolved.com. Meme Confiance Stories Magazine, mugire ibihe byiza.